Misa twabashijemo umwana witwa Mireye. Hanyuma turangije batisimu tugomba gutangira igitambo cy'Ukaristiya, baduteramo igisasu dusohoka twirukanka. Ariko nagize amahirwe nkigere nahangaha nahuye n'abo twari kumwe, babwira ko iyo misa twayuzuza ikareka kuba igice. Nubwo tutatangiriye aho yacikiye, twatangiriye mu ntangiriro twibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri iki kigo ikitiriwe Mutagatifu Andereye. Nimujyana amahoro ya Kristu. Ya 11 z'ukwezi kwa kane, ariko abahungiye ahangaha bari baratangiye deja nyuma ya Pasika gato, ubwo bari bahamaze deja nyuma ya ihanwa ry'indege ya Kinani, bari bahamaze nk'icyumweru. Ni naho Kofi na Emerance na Cecile bo bari bamaze igihe hariya muri Presbyteri. Hanyuma muri icyo gihe ariko ntukeje ko nyina ari impari nagiye kuvuga misa muri Centrale ya Gishaka. Nahavuze misa eshatu, misa y'ikigoroba donc de la veille ya Pasika, nayivuze igishaka, mvuga misa induba, indi nyivuga ibumbogo, ubwo buracya ndataha. Uwo munsi natashyeho ku itariki ya gatandatu, sinamperutse nyine mu mujyi, ubwo navaje imodoka ndizereza ngo ndebe umwuka bahumeka muri Kigali, ariko nkabona ari ikintu cy'icyuka kibi. Ntibyambuza gukomeza ngera hakurya Kimihurura, hari umwuka utajyanye na nagiye kureba, ndagaruka bunije nkeka ko indege ya Habyarimana bayirashe njye ndi mu nzira masaa mbiri n'igice. Ariko kubera ko naje nkahitira mu buriri, nabimenye mu gitondo numva ibintu by'amasasu, hanyuma njya kureba ku itariki ya karindwi, nkabona abantu biruka bahunga, bamwe bashaka kwinjira muri Saint-Andre, ariko abenshi ubwo bari babanje kwinjira muri Saint-Charles Rwanga. Ikibazo cyari iki, niba abantu barimo bahunga turakora iki? Ndibuka ko ku itariki ya karindwi nanditse muri agenda yanjye n'ubu ngendana ko abantu barimo bahunga bafite icyo bahunga, ko tugomba kubakira mu izina ry'ubumuntu bwa Kristo. Icyo gihe ndumva ari yo moto niyo cyari kindimo. Nkeka ko ubaje na Regisi uriya muhungu Kofi yari afite imyaka itatu ari kumwe ne bari sa mama n'abasisire na Emerance, ntabwo nize mbabaza ngo murakore icyanga muzavanga harya ari, kuko nabonaga kamwe umuntu ajya guta urugo agaza kwaka icumbi mu kigo cy'ishuri cyangwa mu kiliziya, aba ari impamvu. Niyo mpamvu nagaye nti n'abandi baza bose mu izina ry'ubumuntu bwa Kristo turabakira. Ubwo ntabwo natekerezaga muri terime z'Abahutu, Abatutsi cyangwa Abatwa. Ubwo rero ku itariki ya karindwi twakomeje kwakira abantu, ku itariki ya munani bityo, kugeza igihe bamwe bameneshejwe muri kiliziya ya Saint-Charles Rwanga
baza kwa kicumba hanga ariko ku itariki ya 11 uko nababwiraga hari hateguwe batisimu y'umwana witwa Mireye ndavuga nti mbese ndayisoma turamubatiza nabari bayirimo bumve misa niba aringira ngo ni nyirasenge yahoze nahangaha niba hari nabagomba gupfa kubera ko hari ababigennye nibura dupfe twiyunze n'Imana twiyunze nabo turi kumwe nuko byagenze nyuma y'abatisimu ntangiye gutangira icyo bita ofertoire igihe cy'iheza ry'igitambo cy'Ukaristiya duteramo igisasu twese turasohoka nuko byagenze ibya Saint André na menace wenda zijyanye na ideologie de genocide wabishyira muri za 91 Padiri Kibanguka yarabibabwiye bihagije ko hari abana bakomoka ku miryango y'abasirikare cyangwa abategetsi hari bimwe bumvaga badashobora gusupporta kubera nyine iyo nyenga igenga bitekerezo kuryo nawe yabaye umwe mu mubabizize ntabwo yapfuye ntabwo yishwe kora ko yabaye obligé bamuhatiye kuva ku buyobozi bwa Saint André abuvaho asimburwa n'ubitwa Bimenyimana Bimenyimana nawe muri 92 abanyeshuri bakora imyigaragambyo bamukuraho hanyuma urumva ko nyine natangiye kuyobora Saint André ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 93 muri tension nini nduvuga ngo ibyabaga muri politiki en general inkurikizi z'intambara yatangiriye mu majyaruguru y'u Rwanda nabo byageraga ingaruka kuko hanga twageraga na twa dufite n'abana bitwa les déplacés no kuvuga abavuye mu byabone intambara bamwe batuzanya cyongaho ngaho ukuba baravanywe muri ibyo byabo n'intambara bakaba barahangaha bigatuma hari bimwe na bimwe udashobora kubasaba ngo bakore avuga ati ntawe dufite dukura minerivari ntabwo bazishyuraga no kwiga akaba ari ukubahendahenda njye nkaba ngira n'Imana kuko muri icyo gihe cya 94 mu kwezi kwa kane genda guhura n'iyi minsi kuko Pasika yabaye ku itariki ya 3 y'ukwezi kwa kane iyo ubu ngo yabaye ku itariki ya 4 aho turi muri octave ya Pasika nuvuga ya minsi 8 ikurikira umunsi wa Pasika icyo gihe twari twagize ahari inspiration sinzi uko twabwirijwe abo bana tubohereza tubaha amafaranga basubira mu miryango yabo Pasika bayiririye mu rugo iyo baza ko barahangaha ngira ngo byari kugora kwakira abantu kuko hari icyo nakwita animosité no kuvuga ngo icyo kintu cy'urwango abantu bamwe barafitiye abandi cyane cyane nk'abo bana bavugaga ko bakuye mu byabo bitewe n'intambara ya za byumba njyewe rero numva nta muntu wigeze amvugiramo kurebana n'abana bagomba kwiga hangaha cyangwa abarimu bagomba kuhigisha ngira ngo bagiye mu mateka basanga narabaye director w'imyaka mikeya ko natangiye hano mfite ibya 29 kuri 29 nari director wa Saint André ngiye mfite indangagaciro zanjye nk'uko nababwiraga hanyuma nzi ko abanyeshuri ngomba kubabera umubyeyi gusa icyateraga ikibazo nuko nizo divizio washobora kuzibona mu mikino y'abana mu myidagaduro abari bahungiye muri chapelle ya Saint André twumvikanye ko bajya muri amazu yo hagati yari amazu ya section médicale niyo yarimo amashamburete abana bararagamo harimo ibitanda harimo na za matla noneho turavuga tuti mujye hariya tuzafunga uzashakiranga ntabazabona ariko ku itariki ya 13 haza kuba ikintu gitunguranye minuari yaje gutwara umwe mu bantu bari bahungira aha ngaha Filipo Kabagabo yego yari kumwe n'umuryango we muri mu mazu abakobwa bundi bajya biyamburiramo
hanyuma kubera ko batwaye umuntu biza kumenyekana ku muhanda hose ko hari Abatutsi baje batwawe donc minwari irimo itwara Abatutsi. Icyo gihe interahamwe zo ku muhanda zagiye gusakuza kuri brigade ngo baze b'intervene bageze anga mu masaha 10 nibwa ko munsi ari munsi wa Mutagatifu Martini ni nk'uyu nguyu ku munsi nk'uyu nguyu bajye wanjye ntiwambona bakubitaho ikibuno cy'imbunda mu brije yo gukingura hanyuma baranshorera njye kubereka aho abari bahungiye muri Saint-André bari bari hanyuma baravuga ngo nongo ntabwo ari ikibazo cyo kwica cyangwa ngo turababaza ibyango ariko bari babanje kurasa mu mazu hari n'abakomeretse muri iriya mbuga ariko bafata abantu cyane cyane des jeunes babatondesha umurongo barazamura tuzi ko ari ukujya kubabaza ibyo babaza hanyuma bakagaruka hanyuma tuza kwiranda konti ko bageze ku muhanda bakabarasira bamwe bakaraswa birukanka abandi bakicishwa imipanga nizo nterahamwe ariko ngiye mpamya ko nigeze ko obligé kujya arusha gukora test gutanga ubuhamya kuri ka y'abasirikare donc uruhare rw'abasirikare muri Jenoside yakorewe Abatutsi nge nababwiye ko iyo hatazamo abasirikare nizo nterahamwe ntago zari gushobora abarahanga donc abatijwe umurindi n'abasirikare ndavuga abajandarume ba biriya brigade Nyamirambo ibyo ngibyo byo nabisubiramo kuko nabihagazeho havira nkubwira ibindi hubwo ku itariki ya 14 kuko hari abantu bari baguye hose hari n'inyuma ya presbiteri yacu hari haguye Karangwa wa muhungu kwa Venancia kabagena nahamagaye wari chef d'état major adjoint iyo ni gatsinzi Marcel ngo badutabare badufashe no gukura imirambo aho yari iri kuko byari kuba n'icyorezo icyatangaje nuko abari baje ku itariki ya 13 ari bagarutse ahangaha ubwo rero njye baranyirukankanye ku itariki ya 14 hari mu gitondo abagabo ni Achille na Frederic bansanze wanjye hariya ndo mbuze uko unyanda bafungirana urufunguzo nduhereza bikino ndirukanka banyirukankaho ndasimbuka njya muri Carmere ngira ngo naga kuba yarabibonye ibyo ibyabaye umunsi ku 14 mu gitondo haraho Regis yavuze ngo hari nk'abaye igitambo amfete iyo nk'abaye igitambo mu mwanya wanjye yari nk'ishuri yakamirwaga kandi abana barahangaha nuko ubwo barambuze barayibaga barayica barayibaga icyo gihe rero uko byagenze navuye ahangaha ngo njya muri Carmel ku itariki ya 14 hanyuma ngiye ngumayo bwije nimugoroba nuko abantu batajya babivuga FPR yakoze red ya mbere muri Kigali muri Saint-André ku itariki ya 14 masaa 2 n'igice uretse ko wena umuntu yanabiseka kutamenya ubwo uje gutabara bamwe barakwepye bamwe barakwepye ku buryo batamenye ko ari na FPR igomba kuba ubwo nanjye baje kundeba bageze no muri Carmel ariko sinamenye ibyo ari byo sinakingura ubwo rero abari basigaye ahangaha abagore n'abana n'abagabo bakeya bari bashoboye kukwesha pa umugore na Ashila ntabwo nzo bitembekere yaraye mu maraso hariya muntu uza mu rubuga rwa sexual hygiene ya sanisima ariko muri iryo joro nibwo bakoze ntuza red ya mbere yo muri Saint-André batwara abantu niba barajyanye ku irebero abandi barakomeza bagera n'ibyumba ubwo nyuma y'ibyumweru bibiri ndumubikira kuko kugira ngo ujustifie ko uri muri Carmel uri umuntu w'umugabo ubonagombye kumubikira nk'ibyumweru bibiri
No. Sisi umukire twesteri yanije imyenda na culture ubundi itaje yinjirwamo n'umuntu nge nayiyemo bamana serire. Bambara nk'ababikire. Cyane. Hanyuma nagarutse angaha hagana ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa kane. No. Tariki ya 24 z'ukwezi kwa kane je pense nibwo nagarutse angaha nongera kuba mu kigo hafunze avuga ko abapfuye barapfuye abandi inkotanyi zarabatwaye twashobora kuba kubaho nta kibazo ariko harakiri n'abantu nta ariko nazo zari zigira no ntabwo zinjiragamo ntabwo zinjiragamo bari bazi ko niba FPR yarahageze gusa icyo nibuka nuko la tension yari yakwirakomeje amashasa anyuranwamo kuva mu Kigali rebero mu Kigali kugeza ubwo abasirikare bo muri ka Colonel Mayuya bahungiye hano bafashe icyemezo cyo guhungira hangaha bahahindura ka militaire ngo turi mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatanu nibutse rero ko ku itariki ya 24 atari zo kwa kane ahubwo ari kwa gatanu nashatse gusohoka hano ngo njye igitarama kuko bamwe mu bari mu bari batangiye gusonza ubundi baratunzwe n'umushahara umuntu watunzwe n'umushahara muri mbere ya Jenoside nyuma ntacyo bari bafite abenshi barazaga bagashaka icyo kurya imana twagize ariko gatanu ngo nuko twari dufite ibigega twari twarabonye n'ibiryo bya karitase ku buryo iminsi ya mbere nta kibazo twagize gusa muri iyo minsi y'ukwezi kwa gatanu uhereye ku itariki ya 23 abantu benshi ntibagishobora no kuza kwinjira kubera ko hari habaye zone militaire ubwo n'abakarumelita baguma iwabo kabeza yabaga muri iriya altari munsi harimo umwenge niho yararaga donc ubwo yari akirimo n'abasirikare ntabwo bamenye n'ibyo ari byo kugeza le 31 mai nibwo byakomeye tubrije gukora operation kuba yo kujyana ababikira nabo twari dusigaranye hano mu rugo kuri Saint Paul icyo navugaga rero kuri wa munsi wa 24 nuko kuva hangaho I Nyamirambo nahavuye ku isaha 4 mutekereze ko nageze kuri Nyabarongo isaha 12 utunyuze ibutamwa hari bariyeri kuvuga ko hari n'umupadiri ntacyo byabaga bibwiye abaturage n'interahamwe uvamo bakagusaka ugasubira mu modoka hanyuma kugeza igihe kuva saa 12 numva narageze nk'ikabwayi mu masaa 2 ibiryo mwe bishoboye kubibagezaho uravuga ibiryo mwashoboye kubibagezaho ntabwo byashobokaga ubwo nashakaga ko tubaduha imishahara y'abarimu y'ukwezi kwa kane ndetse no kwa gatanu ubundi abarimu bahembwa ku itariki ya 24 z'ukwezi ubwo yari imishahara nk'ibiri hanyuma baravuga ngo ntibishoboka nuko ni ya mayeri yanyu bashaka gushyira abatutsi imishahara muri Kigali njye mbabwira ngiye si ndiko ntari umututsi njye mwampaye yanyu hanyuma barayampaye ubu nuvuga ngo mu kwezi kwa gatanu ngende nifite amafaranga ikabwaye niho guverinoma yagiyeho ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa kane ubwo mwari mugiye muri ministeri ubu twe tugiye kuri ministeri batwereze muri banki ubwo rero niho waboneraga ko ibintu bikomeye abantu bahunze gusoma ariko bagakomeza umugambi wa jenoside kuko ndibuka ko itariki ya 25 hari abantu bafashwe barimo n'abapadiri nari nzi twari twariganye bishwe hagati ya 25 na 26 z'ukwezi kwa gatanu ariko ntabwo byambujije kugaruka nagarutse I Kigali
nagarutse Kigali kuri 2024 nari kuri Sainte Famille hanyuma ngaruka hangaha rutrantena cyumba kuri Saint Paul ubu niho twakomeje kugoboka abantu bari barahungiye mu muri Saint Paul noneho ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa gatandatu ubwo n'indi red FPR yakorewe muri Saint Paul kugira ngo uze gutwara abantu bagomba kurwana n'intera hamwe n'abasirikare birumvikana hanyuma nanura ni inkota y'intago zantwaye ariko suko zambuze nuko navuga nti nge nta position imwe nshora gufata yaba inkota yaba ya guverinoma nge nzaga umugonde kandi mubona nabantu bakiraho ngaho bavuze abenshi yari babajyanye bo muri Saint Paul ahubwo abatarashoboye kubimenya nabo muri Sainte Famille ari nabo nyine intera hamwe zakozeho vengeance ku itariki ya 18 ku itariki ya 18 rero ngiye binyendekera bite hari umwana w'umukobwa wari wakomeretse bamurashe igisasu mu kaguru mujyana kuri CICR ubwo ni Croix Rouge International aho yakoraga hariya mu Rugunga mva mu Rugunga aho gusubira kuri Saint Paul njya kuri Miricorine kuri iyo tariki ya 18 hari umugabo witwa Habiyakare Leonard ni we nsigiye icyumba cye baramwevakiwa nimugoroba kuri 18 ubwo nyirabagenzi n'abana Odeta n'intera hamwe bari bafashe bugwate abapadiri basigaye muri Saint Paul batari bamenye iby'umugambi wa FPR icyo gihe narabyibukaga ko bo basigayeyo nyanagize amahirwe yo kuhava dushaka uburyo mpamagara Lieutenant Colonel Munyakazi ni community nge nafite akamodoka k'akavatiri gatoya tujya dutwara abari muri procure no muri Saint Paul tubajyana kuri arishoveshe nge nisubira muri Miricorine kuva le 18 ibyabaye le 18 justement wenda byari kuba n'ubuhamya kuri Lieutenant Colonel Munyakazi ba waguye muri gereza nuko bafashe umukapiteni w'umusenegale wa minoire bamwita Kagame ndiyaye ku itariki ya 18 nimugoroba rero utabona umuntu utubwira kuyunguya atari Kagame ntago tumurekura noneho bati mubaze wakoze muri Goma none mukubaza wakoze muri Goma hari munyakazi ntibashobora kumwemera ko avuga ko ari ikitse none bavuga ngo ari ni mukoronere bagombaga kubaza wenda ndebye muri agenda byo byose arundi bagombaga kubaza baramubajije hari je pense babona kurekura uwo mu kapiteni ariko ni sinzi niba nawe yarabayeho hanyuma kuva ku iyo tariki ya 18 kugeza ku itariki ya 3 18 z'ukwa gatandatu ya 3 z'ukwa 7 nimugoroba nangira muri Miricorine kugeza Kigali ifashwe intambara irangiye nagarutse kwa directeur wa Saint Andre kuva muri 1994 amatariki ya nyuma 1995 kugeza muri 2000 hari abana b'icyo gihe abana mwogeye kubona barokotse baraza barongera bariga hari n'abari baragiye mu gisirikare bagarutse ariko navugaga ngo ngiye ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 4 navuganye n'umuntu bagize ministre bagize ministre wa education witwa Rwamakuba Andre icyo gihe yari directeur wa région sanitaire ya Kigali yose ari umuntu wo muri MDR nge nta shyaka nabagamo ariko hari komisiyo twari duhuriyemo ko twari abantu muri komine imwe y'igikomero Jenoside batwe tumaze nk'imisi mbi cyatuvuye mu nama ubona ari ibintu bisanzwe hanyuma gutangazwa nuko umuntu w'umuganga
nzi twavuganaga agiye muri guverinoma mbona ibyo ari byo byose ikora genocide nge ndibwira ko ngomba ko narabaye mu ba mbere wo kuvuga ko icyari gitangiye cyari genocide ndamubwira nti ubumenye ko kuva ubu ngubu tu monte à l'échafaud uvuga ngo uzamutse ugomba kumanikwa ubwo ndakubwira ko nyina natekereje ko sinzi niba ari intuition ariko nabonaga uko byagenda ko CIA guverinoma idashaka kuzatsinda intambara byo narabibonaga numvise nduhutse kuruhuka gute donc tangira igikorwa gicitsemo kabiri ubundi misa nticikamo kabiri misa irimwe ntabwo navuze ngo ndashaka gutangiraho nari ngeze misa twayitangiriye mu ntangiriro kugeza ihumuje ariko nkumva ko nibura igitambo cy'ukarista cy'icyo gihe ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 4 94 gihumuje numva numvise nduhutse numva ngize amahoro